warakoze cyane. Muri iyi video rero ngiye kukubwira itangazo ryihutirwa rya Banki Nkuru y'Igihugu y'u Rwanda. Ni itangazo ryihutirwa rigufitiye akamaro wowe ukurikiye iyi video. Ariko mbere y'uko nkugezaho iri tangazo ryihutirwa rya Banki Nkuru y'Igihugu cyangwa se BNR, ndashaka kubanza kukubaza, ese mu mihigo y'uyu mwaka w'ibihumbi 2026 waba warashyizemo umuhigo wo kwizigamira? Ese imihigo wari wahize y'umwaka w'ibihumbi 2026 wari utarashyiramo kwizigamira? Uyu ni umwanya wo kugira ngo wizigamire. Mu minsi yashize mu kwezi kwa 12 nabonye abantu bari kujya bazana udusanduku bagiye bakoze mu biti bagatobora bakajya bashyiramo igiceri bagashyiramo inote, uko abandi bari kwizihiza iminsi mikuru, abandi baspendinga amafaranga n'udufaranga duke bari bafite, abandi bo bari kumena twa dusanduku bizigamyemo amafaranga. Wowe wizigamira hehe? Uzi ko ushobora no gukandagira ibuye rikameneka kubera ko uzi yuko kuri konti hari ikintu kiriho. So niba rero mu mihigo yawe y'ibihumbi 2026 utarashyizemo umuhigo wo kwizigama, uyu ni umwanya wo kugira ngo utangire ubitekerezeho. Ese ni hehe abantu bakunze kwizigama bagatera imbere cyangwa se bikabafasha kwiteza imbere? Ngiye kukubwira ahantu hagera mu 10 ushobora kwizigamira cyangwa se abantu bakunda kwizigamira ari naho hizewe. Uze kumva ko niba wowe waba warakoze umuhigo wo kwizigamira, wumve ko muri aho 10 harimo hamwe wateganyije kwizigamira. Niba rero ntaho washyizemo ho kwizigamira, niba ntaho wari wateganya, ntarirarenga uyu munsi turi mu kwezi kwa mbere, ndimo gukora iyi video ku itariki 8. Turi mu kwezi kwa mbere, ndagira ngo utege amatwi wumva ahantu hagera mu 10 abantu bakunze kwizigamira kandi bikabafasha gutera imbere ndetse no kugera ku ntego zabo. Ese wakwibaza ngo ni ukubera iki abantu bizigamira? Ubundi hari impamvu zigera muri 5 zishobora gutuma umuntu yizigamira. Muri izo mpamvu reka nzikubwire uko zigera muri 5 z'ingenzi zishobora gutuma umuntu yizigamira. Niba rero mu mihigo wahize y'ibihumbi 2026 nta muhigo wo kwizigamira urimo, reka mbanze nkubwire impamvu abantu bizigamira. Impamvu ya mbere, kwizigamira bituma ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze abakunzi mwese ba BVI Empire, by'umwihariko wowe wamaze gukora subscribe kuri BVI Empire warakoze cyane. Muri iyi video rero ngiye kukubwira itangazo ryihutirwa rya Banki Nkuru y'Igihugu y'u Rwanda. Ni itangazo ryihutirwa rigufitiye akamaro wowe ukurikiye iyi video. Ariko mbere y'uko nkugezaho iri tangazo ryihutirwa rya Banki Nkuru y'Igihugu cyangwa se BNR, ndashaka kubanza kukubaza, ese mu mihigo y'uyu mwaka w'ibihumbi 2026 waba warashyizemo umuhigo wo kwizigamira? Ese wakwibaza ngo ni ukubera iki abantu bizigamira? Ubundi hari impamvu zigera muri 5 zishobora gutuma umuntu yizigamira. Muri izo mpamvu reka nzikubwire uko zigera muri 5 z'ingenzi
zishobora gutuma umuntu yizigamira. Niba rero mu mihigo wahize y'ibihumbi 2026 nta muhigo wo kwizigamira urimo, reka mbanze nkubwire impamvu abantu bizigamira. Impamvu ya mbere, kwizigamira bituma ushobora kwitabara mu gihe habayeho ibyago, habayeho uburwayi, habayeho impanuka, habayeho ikibazo gishobora gukenera amafaranga yihuse cyangwa se emergency fund. Impamvu ya kabiri ni ukugira umutekano w'amafaranga. Iyo wizigamiye amafaranga yawe aba ari mu mutekano, bitandukanye n'amafaranga umuntu afite mu mufuka cyangwa se afite kuri telefone. Iyo wayizigamiye rero amafaranga yawe aba ari mu mutekano. Impamvu ya gatatu ni iyihe? Bituma ushobora kwizigamira, bituma ushobora kugera ku ntego zawe z'igihe kirekire. Intego z'igihe kirekire abantu bakunze kugira ni nk'izihe? Harimo kubaka inzu, harimo kuriha amashuri y'abana, harimo no kwirihira nawe amashuri, harimo kugura ubutaka n'ibindi bitandukanye umuntu aprojeta mu gihe kizaza. Impamvu ya kane ni ukwirinda inguzanyo mbi. Nababwiye ibintu bijyanye n'inguzanyo nziza hamwe n'inguzanyo mbi aho bitandukaniye. Iyo wizigamye rero bishobora kugufasha kwirinda inguzanyo mbi. Nababwiye ko inguzanyo mbi ni ya nguzanyo uzafata muri banki utagiye kuyishora mu kintu cyinjiza amafaranga. Iyo nguzanyo izakubera mbi. Rero iyo wizigamiye bituma ushobora kwirinda inguzanyo mbi, ushobora kugira ubukene bw'amafaranga ukajya gufata inguzanyo ugiye gushora mu bintu, kudepansa mu bintu bitinjiza amafaranga. Iyo wizigamiye ufata kuri ya mafaranga yawe. Impamvu ya gatanu rero, bituma umuntu agira ituze n'umutekano iyo yizigamiye amafaranga. Wari waba warizigamiye amafaranga uzi ko ari kuri konti runaka, iyo uri kugenda mu nzira uzi ko ushobora no gukandagira ibuye rikameneka, kubera ko uzi yuko kuri konti hari ikintu kiriho. So niba rero mu mihigo yawe y'ibihumbi 2026 utarashyizemo umuhigo wo kwizigama, uyu ni umwanya wo kugira ngo utangire ubitekerezeho. Ese ni hehe abantu bakunze kwizigama bagatera imbere cyangwa se bikabafasha kwiteza imbere? Ngiye kukubwira ahantu hagera mu 10 ushobora kwizigamira, cyangwa se abantu bakunda kwizigamira ari naho hizewe. Uze kumva ko niba wowe waba warakoze umuhigo wo kwizigamira, wumve ko muri aho 10 harimo hamwe wateganyije kwizigamira. Niba rero ntaho washyizemo ho kwizigamira, niba ntaho wari wateganya, ntarirarenga, uyu munsi turi mu kwezi kwa mbere, ndimo gukora iyi video ku itariki 8. Turi mu kwezi kwa mbere, ndagira ngo utege amatwi wumve ahantu hagera mu 10 abantu bakunze kwizigamira kandi bikabafasha gutera imbere ndetse no kugera ku ntego zabo. Niba rero mu mihigo wari wahize y'umwaka w'ibihumbi 2026 wari utarashyiramo kwizigamira, uyu ni umwanya wo kugira ngo wizigamire. Mu minsi yashize mu kwezi kwa 12 nabonye abantu bari kujya bazana udusanduku bakoze mu biti, bagatobora bakajya bashyiramo igiceri, bagashyiramo inote, uko abandi bari kwizihiza iminsi mikuru, abandi baspendinga amafaranga n'udufaranga duke bari bafite, abandi bo bari kumena twa dusanduku bizigamyemo amafaranga. Wowe wizigamira hehe? Ngiye kukubwira ahantu 10 rero, hamwe muri ho ushobora guhitamo ahakoroheye akaba ariho ushobora kwizigamira. Niba uba mu buzima butizigama, menya yuko udashobora kugera ku ntego zawe, menya yuko udashobora ku nzozi zawe z'ejo hazaza. Ahantu hambere abantu bakunze kwizigamira cyane ni muri banki no muri microfinance cyangwa se MFIs. Ni ukuvuga mu bigo by'imari z'ubucuruzi, ubwo ni commercial bank, n'ibigo by'imari ziciriritse, ubwo ni za microfinance na SACCOs hamwe na cooperative bank. So ahandi ha kabiri ni ku isoko ry'imari n'imigabane. My friend, muri iki cyumweru turimo kurangiza, maze iminsi mbagezaho video zijyanye n'uburyo abantu bashora imari ku isoko ry'imari n'imigabane, bagura imigabane, bagura bonds, bagura treasury bills. Ndaza kugaruka kuri iki kintu
nyuma. So ahandi ha gatatu abantu bizigama ni muri real estate, kugura imitungo itimukanwa. Ni ukuvuga ngo hari ukugura ubutaka, hari ukugura amazu, hari ukugura ibibanza, hari kugura amasambu, umutungo nyine utimukanwa. Nababwiye ko umutungo utimukanwa cyangwa se gushora muri real estate nko mu butaka, nko mu mazu, nko mu masambu, ni ya mitungo igira icyo bita appreciation value. Ni ukuvuga agaciro kayo kagenda kiyongera uko bucya n'uko bwije. Mu gihe yo washoye nko mu modoka yo kugendamo itinjiza amafaranga, burya uba washyize mu mutungo uri depreciated, mu mutungo ushobora kuba depreciated uko igihe gishira, ugenda utakaza agaciro uko igihe gishira, uko igihe kiza. So ahantu rero abantu bateye imbere bizigama cyane ni mu mitungo itimukanwa muri real estate. Ahandi ha kane ni muri government fund. Muri government fund ni ukuvuga mu bigega bya leta. Mu bigega bya leta nk'uyu munsi dufite ejo heza, dufite iterambere RNIT, iterambere fund, dufite pension fund. So aho naho ni ahantu abantu bashobora kugenda bakizigama bakabikamo amafaranga yabo akazabagoboka mu gihe runaka. Ahandi abantu bashobora kwizigama ni mu masakozi, nari nabivuze, n'amakoperative yo kubitsa no kwizigamira. Aha gatanu ni muri ejo heza, muri mico fund. Mico fund harimo unity trust mu bigega bya leta n'ubundi. So ahantu ha cyenda ni muri SMEs. SMEs ni ukuvuga muri small and medium enterprise investment. Ni ukuvuga ngo gushora amafaranga mu mishinga iciriritse, iri small, iri medium enterprise. Aho ngaho abantu bashoramo amafaranga yabo bakaba bari kwizigama. Niba uzi ko nta business ntoya ufite, niba uzi ko nta medium business ufite, niba uzi ko nta large business ufite, ubwo ntabwo uri kwizigama. Tangira utekereze niba ushobora kwizigama muri SMEs, small and medium enterprise. Ejo uzajya muri big enterprise. Ahandi hanyuma rero umuntu ashobora kwizigama ni muri digital asset. Digital asset nko mu ma platform yemewe, online saving, ahantu ushobora kwizigama muri digital asset. Nk'umu content creator ashobora kuba afite yarashoye amafaranga ye akagura telefone, akagura ibikoresho, akagura apareye, hanyuma agafungura YouTube channel cyangwa se yindi platform agatangira gukoreraho amafaranga kuri content runaka. Burya bari abantu baba bari kwizigama muri digital asset. Nabakoreyeho amavideo atandukanye uburyo umuntu ashobora kwiteza imbere akoresheje digital asset cyangwa se social media, aho umuntu ashobora gutera imbere n'igihe yaba aryamye, amafaranga ye akagomeza agakorera andi mafaranga. So aho ni ahantu rero ushobora kwizigama hatandukanye. Niba rero mu mihigo yawe y'ibihumbi 2026 nta hantu washyizemo ho kwizigama, utarateganyije ingingo yo kwizigama, uyu mwanya hitamo hamwe muri aha hantu 10 nkubwiye ushobora kwizigamira amafaranga yawe kandi akaba yunguka. Dusubiye ku bantu bizigama muri banki rero, nakubwiye ko kwizigama neza kuri banki ari ukwizigama kuri ya konti ya saving ya yindi itanga inyungu. Abantu benshi bashimishwa no gufungura amakonti muri banki, ayo makonti akaba ari amakonti atabyara inyungu, akaba ari current account. Nababwiye ubwoko bwa amakonti aba muri banki, hari current account, hari saving account. Ni ukuvuga saving account yo ibitanga inyungu. Abantu benshi rero baba bazi yuko kuba afite konti muri banki akarambikaho amafaranga, igihe n'igihe azajya kuyakuraho ko yizigamye. Nibyo koko warizigamye ariko washyize kuri konti itariyo. Niba ufite konti muri banki ugomba gufunguzamo sub account ya term deposit cyangwa se saving account, ya konti uzarambikaho amafaranga ejo ukajya kuyakuraho yakubyariye inyungu. Mu gihe current account cyangwa se demand account ni ya konti uzashyiraho amafaranga nayo washyizeho buri kwezi banki ikayacaginga.
ikuraho les frais de tenue de compte cyangwa se account management fee. Amafaranga rero washyize kuri current account, kuko konti nyinshi muri iki gihe zisigaye zaranahujwe n'amatelefone, uragenda ugakurura amafaranga iyo wayashyize kuri current account utarayashyize kuri saving account. Ni byiza rero yuko ushyira amafaranga yawe kuri saving account, hahandi arabyara inyungu. Ngarutse ku rugero nigeze mbaha rw'abantu mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka ushize bagiye berekana udusanduku bizigamyemo amafaranga. Bariya abantu barizigamye ni byiza, ariko nanone ariya mafaranga wizigamye mu rugo mu gasanduku, amafaranga wizigamye kuri telefone, ariya mafaranga aba afite risike zitandukanye. Hari risike yo kwibwa, umuntu ashobora kuza agaterura kariya gasanduku. Hari amafaranga gutakaza agaciro, inflation, kwa kundi ushobora kuyabika ukazayakuramo uko wakayashyizemo kuko ntiyiyongera ku nyungu. Ikindi, amafaranga ashobora kwangirika kubera ubukonje, kubera se hagiyemo amazi n'ibindi. Nk'ubu hari umuntu nabonye wamennye agasanduku asanga ibiceri aho byagiye byirambika ku note, iyo note yagiye icika ikazana umugezi. So iyo ni ingaruka rero. Ikindi, iyo wizigamye amafaranga mu rugo cyangwa kuri telefone, amafaranga burya arashimashima. Amafaranga ntabwo yari yagushimashima kugeza uyakuye mu mufuka wawe cyangwa se aho wari wayashyize aho uyareba. Kwizigama kwiza ni ugushyira amafaranga ahantu utayarebesha amaso, ahantu utaragenda iminota 5 ngo uyagereho, kuko iyo uyafite gutyo utarayizigamye ahantu hari umutekano, bituma ushobora kujya ku isoko gushaka icyo ugura aho kugira ngo ujyeyo ugiye kugura icyo ushaka. Nizere ko uri kumva ako kantu. Iyo ufite amafaranga mu ntoki cyangwa kuri telefone, bituma ujya mu isoko gushaka icyo ugura aho kujya mu isoko ugiye kugura icyo ushaka. So nizere ko rero umaze guhitamo ahantu ushobora gusevinga amafaranga yawe cyangwa se kwizigama muri uyu mwaka w'2026. Niba wari utarahahitamo, uyu ni wo mwanya wo kugira ngo uhahitemo, kuko nababwiye ko hano kuri BVI Empire nzajya mbabwira ibintu byiza cyane bishobora kubafasha kugera kuri financial freedom. Mbibutse yuko tunyuzaho ibiganiro bijyanye na banki, ikibazo cyose kijyanye na banki, inguzanyo, interest rate, amavideo ajyanye na business entrepreneurship, imisoro n'amahoro, CRB, talent and skills n'ibindi bifasha abantu kugera kuri financial freedom. So tugarutse rero kuri rya tangazo ryihutirwa Beneri isohoye mu kanya, niryo ngiye kubasomera, ndaza no kurishyira kuri screen yanyu muraza kuribona. Itangazo ryihutirwa Beneri imaze gusohora aka kanya, niryo ngiye kukubwira, kandi rireba abanyarwanda bose bashaka kwiteza imbere, abanyarwanda bose bashaka gutera imbere cyangwa se guhindura imibereho yabo myiza. Tugarutse inyuma gatoya, iri tangazo rijyanye n'amavideo maze iminsi mbakorera ajyanye no gushora imari ku isoko ry'imari n'imigabane, hahandi ushobora kugura bonds, hahandi ushobora kugura imigabane, hahandi ushobora kugura treasury bills. Ku bantu rero batashoboye gusobanukirwa neza bond nako isoko ry'imari n'imigabane, ni isoko rigurishwaho bond, ni impapuro mpeshwamwenda, ni isoko rishobora kugurishwaho treasury bills, ni impapuro mvunjwafaranga, ni isoko rishobora kugurishwaho imigabane. Nababwiye rero ibigo byemerewe kugurisha imigabane, nababwiye n'ibyemerewe kuyigura, ahantu ushobora gushora imari. Uyu munsi rero kugira ngo usobanukirwe nanone treasury bills na bond, kuko imigabane yo narayisobanuye ku buryo buhagije. Bond ni impapuro mpeshwamwenda. Impapuro mpeshwamwenda zimeze gute? Ni ukuvuga ngo leta ikenera amafaranga yo gukora ibikorwa bitandukanye, nko kubaka imihanda, kubaka amavuriro, kubaka ibikorwa remezo, ibibuga by'indege, amasitade. Hari igihe rero leta ikenera amafaranga, igakenera inguzanyo, ikarebaho kugira ngo ijye kuguza muri banki mondiale, kuguza cyangwa se no mu bihugu byo hanze, igahitamo kuguza abaturage bayo bakayiha amafaranga. Icyo gihe leta rero kugira ngo ibone amafaranga iyakuye mu baturage, abaturage bagujije leta, ishyira bond hanze.
nizo mpapuro mpeshwamwenda. Iraza ikakubwira ngo dufite bondi izi n'izi, bondi imwe turi kuyitangira uraduha miliyoni, buri kwezi turajya tukungukira amafaranga wenda 15%. Hanyuma iyi bondi urayimarana, uraduha amafaranga tuyamarane umwaka, imyaka 2, imyaka 3, biterwa n'uko mwumvikanye cyangwa se n'uko ubishaka. So hanyuma ukabaha amafaranga bakaguha iyo bondi. Iyo niyo bita, iyo bondi baguhaye ni urupapuro, nirwo bita rero impapuro mpeshwa mwenda, kuko uhaye leta umwenda, iguhaye urupapuro, irajya ikungukira buri kwezi buri kwezi buri kwezi. Za nyungu yakungukiye zigende ziteranye kuri ya mafaranga wabahaye, nazo ejo zibyare indi nyungu, icyo bita compound interest. So bondi rero nuko zikora, ni ukuvuga ngo uha leta amafaranga ikaguha urupapuro, ikajya ikungukira buri kwezi, igihe cyagera mwumvikanye maturity date ukazafata ukazabasubiza rwa rupapuro rwawe, ubundi bakaguha amafaranga yawe n'inyungu zawe zimaze kugeramo. Iyo niyo bondi. Treasury bills rore izo zimeze gute? Treasury bills nazo zitangwa na leta, ariko nsubiye inyuma gato, ya leta yikeneye amafaranga ibicisha mu mabanki abyemerewe, harimo nka BK, harimo nka Equity, harimo nka KCB, harimo nka KCB bank n'izindi zitandukanye, narazibabwiye muri video zatambutse. So inyuza muri ayo mabanki rero, ndaza kukubwira banki nziza ushobora kunyuramo ukagera kuri izo treasury bills, kugura imigabane n'ibindi byose. Ni ukuvuga ngo treasury bills zikora gute? Zo ni urupapuro n'ubundi leta itanga, ntabwo ari leta gusa, hari n'ibindi bigo bibyemerewe, bya bindi nababwiye biri listed company. Listed companies ziba zemerewe gucuruza ku isoko ry'imari n'imigabane. Ni ukuvuga ngo leta ifata urupapuro, ndaguha urugero kugira ngo ubyumve neza. Urupapuro rufite agaciro wenda ka 1,000,000, urwo rupapuro rukaba rwanditseho 1,000,000, ikavuga ngo iyi ni treasury bills, dukeneye amafaranga, turi kurutangira 600,000. Urupapuro rwa 1,000,000 leta iri kurutangira 600,000. Hanyuma niba ufite ayo mafaranga, wowe uraha leta ayo mafaranga 600,000, iguha urupapuro rwa 1,000,000 rwanditseho 1,000,000. Hanyuma urwo rupapuro urumarana kuva ku mezi 3 kugera ku mezi 6. So iyo ukeneye ya mafaranga yanditse kuri rwa rupapuro rero, urusubiza leta mu gihe mwumvikanye kigeze, ikaguha amafaranga yanditse kuri rwa rupapuro. Niba handitseho 1,000,000, irayaguha 1,000,000 yawe, ukabasubiza rwa rupapuro. Kandi urwo rupapuro wibuke ko leta yaruguhereye 600,000, 700, biterwa n'uko uwo munsi isoko rihagaze. Iyo niyo treasury bills, ni impapuro mvunjwa faranga. Hahandi leta iguha urupapuro rwa 1,000,000, ni urugero mfashe kugira ngo ubyumve vuba, warangiza ukayiha 600,000, nyuma y'amezi 3, nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2, ikazagusubiza amafaranga yanditse kuri rwa rupapuro ariyo 1,000,000, wowe ukabasubiza urupapuro rwawe. Ubwo ni uburyo rero abakire benshi bakoresha kugura bond no kugura treasury bills, ndetse no gushora ku isoko ry'imari n'imigabane bagura imigabane. Ni uburyo butatu isoko ry'imari n'imigabane bukoraho: ni ukugura no kugurisha imigabane, kugura no kugurisha bond, kugura no kugurisha treasury bills. Uyu munsi rero BNR imaze gushyira itangazo hanze rijyanye n'uko ishaka kugurisha bond. Reka nze ndibasomere, ndaza no kurishyira kuri screen zanyu kugira ngo muze kugenda muribona neza cyane. Niba ufite amafaranga rero ushobora kudakenera, ya mafaranga ubika mu rugo, ya mafaranga ubika kuri banki gutyo gusa kuri konti itunguka, ya mafaranga wumva atari muri business udashobora gukenera vuba, uyu ni umwanya wo kugira ngo ufate icyemezo cyo kuyashora muri bondi za leta. Maze kubasobanurira bondi za leta, uramutse utasobanukiwe, hari
ibindi biganiro nakoze ku isoko ry'imari n'imigabane waza kubireba cyangwa se ukanyandikira muri comment section nkashobora kubigusobanurira neza. Itangazo BNR imaze gushyiraho rero rivuga iki? BNR imaze gushyiraho itangazo rigira riti izigamire ugura bondi za leta BNR izashyira ku isoko tariki ya 12 kugeza tariki ya 14 z'ukwezi kwa mbere 2026. Baza banki yawe cyangwa abahuza b'isoko ry'imari n'imigabane. Ku bundi busobanuro ushobora no kwandikira BNR kuri email yabo yatanze info@bnr.rwa cyangwa se ukabahamagara kuri 07 82 50 12 30. Iryo ni ryo tangazo BNR ishyize hanze. Nanze kurara ntabibabwiye kugira ngo mutaza gucikanwa n'aya mahirwe yo gushora ku isoko ry'imari n'imigabane mugura bondi za leta. Niba ufite amafaranga rero utazakenera vuba, wari wabuze aho wayabitsa, wabuze aho wayinvestinga, wabuze aho wayizigamira, aha ni ahantu heza cyane kwizigamira muri bondi za leta BNR izashyira hanze. Banki rero ushobora kunyuraho, wabonye ko bavuze ngo ushobora kwegera banki ukorana nayo, ariko banki zose ntabwo zikorana n'ibi by'isoko ry'imari n'imigabane. Mu mabanki yose akorana n'isoko ry'imari n'imigabane, inziza nahita nkurangira ni BK. BK rero ni banki ifite ikigo cya BK Capital Market, ikanaba umuboroka cyangwa se umuhuza w'isoko. Ni ukuvuga ibikora ari bibiri, iba ku isoko ry'imari n'imigabane, hanyuma ikaba na brokerage, ikaba umuboroka cyangwa se umuhuza w'isoko ry'imari n'imigabane. Ni ukuvuga ihuza umuguzi w'imigabane, umuguzi wa bondi, umuguzi wa treasury bills, ikamuhuza na leta. Niyo nzira unyuramo. Niba rero ushaka gushora ku isoko ry'imari n'imigabane ukagura izi bondi za leta, izi mpapuro mvunjwafaranga za leta, guhera kuri 12 kugera kuri 14, BNR yashyizeho ayo mahirwe. Ntagucike. Niba ufite amafaranga udakeneye, ufite amafaranga aryamye kuri konti cyangwa se aryamye mu rugo, cyangwa utari gukenera vuba kandi aho ari atari no kunguka, uyu ni umwanya wo kugira ngo ube washora ku isoko ry'imari n'imigabane. Maze iminsi mbashyiriraho amavideo atandukanye n'uburyo umuntu ashora ku isoko ry'imari n'imigabane. Aya mahirwe ntagucike my friend. Iri ni ryo tangazo nagiraga ngo nkubwire. Muri uyu mwaka wa 2026, mu mihigo yawe washyizemo kwizigamira. Niba warashyizemo kwizigamira, wasanze ugomba kwizigamira he? Wasanze muri hahandi 10 nakubwiye harimo hamwe nibura wisanzemo wateganyije kwizigamira? Niba rero hari aho wateganyije, ongeraho n'aha ngaha ho ku isoko ry'imari n'imigabane, kuko ni shwadiru my friend, ni shwadiru iruta no kwizigamira kuri banki. Ako ni akabanga nkwibiye ntirengagije ko ndi umukozi wa banki. Wakoze kubana rero nanjye muri iki kiganiro. Niba iyi video igufashije, kanda like, wibuke kuyisangiza abandi kuko aya makuru arihutirwa. Hanyuma niba wari utarakora subscribe kuri BVI Empire, ukore subscribe. Ngewe wakugezaga iki kiganiro nitwa Jean Marie Vianney. Iyi ni BVI Empire. Ibiganiro byo kuri BVI Empire ni akagaruka, ni bya biganiro bifasha abantu kwiteza imbere, bya biganiro bifasha abantu kugera kuri financial freedom. Niba rero ukunda kwiteza imbere, niba ukunda kugera ku bwigenge bw'amafaranga, niba udashaka kugomeza kuba umucakara w'umushahara, aha ni mu rugo tuhanyuzaho ibiganiro bishobora kugufasha inzira wanyuramo n'ibyo wakora kugira ngo ushobore gutera imbere. Duhure muri video itaha. Ciao ciao. Mugire weekend nziza.